leta zo zumwe za America, Canada, Ubwongereza, Ubufaransa bose ndetse n'Ubudage bavuye yo bataka igihugu cy'u Burusiya kuba gifata umwanya cyuko kigafata na baroni zacyo eshanu zikaba cyatinyuka kuzohereza mu gihugu cya Ukraine mu kirere cyabo. Ibi ngibi bavuye yo bakubita batanzitse igihugu cy'u Burusiya ndetse ibi bihugu binagisabira kongera gufatirwa ibindi bihano bimwe birenze ukwemera ngo bingibi bakoze n'ibintu bidafututse na gatoya kandi mu gihe bambiyemeje kugaba intambara ndetse no guteza intambara mu gihugu cya Ukraine. Ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Raz TV ni Vere Franka nk'uko bisanzwe hikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Umushyashya ukigera kuri Papa Raz nguhaye ikaze muvandimwe ni Vere Franka ukwifuriza amahoro y'Imana ndizera yuko wahageze. Dukandire subscribe nurangiza usharinga aya makuru shuti zawe magara ubufite noneho nurangiza gusharinga ayo makuru urabukoze ikintu gikomeye cyane n'itafari ubushize kuri Rwanda Papa Raz TV televiziyo imwe rukumbi gusa kugeza amakuru atarimo igihuha ndetse atabamo n'amakabya nkuru. Ni wacu wahageze niba uri umusangwa wowe ukaba aramaze kuba umutaramu wacu duhorana gatanu kuri gatanu reka kumva kari nk'indirimbo fata aya makuru uyashire kuri stati yawe ya Facebook ndetse na WhatsApp groups tutibagiwe na Twitter hose hanagiyo linki abavandimwe bawe cyangwa inshuti zawe nabo bajye bafollowinga Rwanda Papa Raz TV. Turinjiye mu makuru kandi ntidushaka gutinda. Leta zo zumwe za America, Canada, Ubwongereza, Ubufaransa bose ndetse n'Ubudage bavuye yo bataka igihugu cy'u Burusiya kuba gifata umwanya cyuko kigafata na baroni zacyo eshanu zikaba cyatinyuka kuzohereza mu gihugu cya Ukraine mu kirere cyabo. Ibi ngibi bavuye yo bakubita batanzitse igihugu cy'u Burusiya ndetse ibi bihugu binagisabira kongera gufatirwa ibindi bihano bimwe birenze ukwemera ngo bingibi bakoze n'ibintu bidafututse na gatoya kandi mu gihe bambiyemeje kugaba intambara ndetse no guteza intambara mu gihugu cya Ukraine ngo none baracyarimo basomoza Ukraine bayoherereza amabaroni. Izi baroni bayoherereje esheshatu ebyiri zari z'ubutasi izindi zari zo kujijisha Ukraine kugira ngo ikoreshe imizinga yabo ikunda kurasa ibintu byose bigeze mu kirere ndetse iyi mizinga ibiri muri air defense system noneho kandi iyi mizinga ibihenze cyane ngo nta yindi gahunda bari bafite yari yo kugira ngo eshatu baze kuzikubita abanya Ukraine bakoresheje imizinga yabo ya air defense system kandi ngo abarusiya barabizi neza yuko iyo mizinga iba muri air defense system iba ihenze. Ibi byose ngo babikoze bamaze kubikorera umubare. Niyo mpamvu Amerika, Ubufaransa ndetse na Germany n'Ubwongereza bavuyeyo bakaza kunenga cyane Uburusiya bababwira yuko ibintu basigaye bakora rwose bishobora kuba bimeze nk'amatakira ngo bameze nk'umuntu rwose umurwayi urimo arahwera yenda gupfa. Ana magambo yabo bakoresheje bagerageza kunenga Uburusiya ibyo buri gukora muri iyi minsi. Bavuyeyo baravuga bati ntabwo twumva igihugu nk'Uburusiya uburyo gishobora gutinyuka kuza kikohereza baroni mu kirere barimo baranarwaniramo kandi aribo bashozemo intambara. Bati turabagaye cyane ndetse turanabasabira n'ibindi bihano babashireho ibihano bishobora gutuma mutabuja. Ni gute mushobora kwibwiriza mukohereza baroni mu kirere cya Ukraine nubwo bazohereje mu kirere cya Ukraine yazirashe zose ikoresheje ama air defense system yabo. Ni nyuma gatoya yaho ikirere cyose cyangwa na ya masonera akunda gusona yari yatangiye gusona yabonyeze baroni mu kirere hejuru cyane cya Kiev ndetse n'ahandi noneho zitangira kugenda zisona zigaragaza yuko hari ikintu gishobora kuba cyamaze kwinjirira ikirere cya Ukraine. Nibwo rero ama air defense system yari active ntabwo ngo muri ino minsi bagishobora kureka batashizeho active kuri zino air defense system
ziba zicanye ziri tayari zahise zikubita ano mabaroni yose arashwanyagurika. Ukraine yavuyeyo irabagaya cyane iravuga iti turabizi ko ari gahunda muba mufite yo kugenda mwohereza ibintu mu kirere cyacu ngo dukoresha amakompora yacu ahenze tuzirasa, ariko kandi ntacyo bitubwiye. Tuzakora ibishoboka byose kugira ngo dukomeze kubirinda ndetse tunarinda ibitero byose mukomeza kutugabaho. Nabo babonze mu ry'Abanyamerika ndetse n'Abafaransa baravuga ngo nta mbaraga bagifite, nta bintu byo kurwanisha bagifite, ahubwo basigaye bakinisha amabaroni nk'abana b'impinja. Ubarebye ntiwanatekereza ko aribo bashobora kohereza baroni mu kirere cya Ukraine, n'ukuntu birirwa bayigabaho ibisasu. Umudage yavuyeyo aravuga ati biragoye cyane kuba wabona nk'Uburusiya nabwo burimo bukinisha amadroni, burimo bukinisha amabaroni nk'aya buyohereza mu gihugu cya Ukraine ngo ajye gutata. Icyo bategereje gutata batabonye muri Ukraine ni igiki? Aba ni Abadage. Umufaransa we yavuyeyo aravuga ati ntabwo yari azi yuko Umurusiya atekereza kuri ngo buriya hari igihe ubone umuntu ngo ukamubona ari nk'igihangange ngo ariko wajya kureba ubwenge bwe ugasanga buracuramye. Ngo ntabwo twibaza ukuntu bashobora gutekereza kohereza baroni mu kirere cya Ukraine bazi neza ibyo bari kubakorera. Ndetse baravuga bati rwose niba bashaka ikibuga cyo gukiniramo baroni bakabaye bazijyana mu gihugu cyabo, dore ko bafite igihugu kingana n'umugabane. Ngo aho kugira ngo bajye kuyobya abantu bazana izo baroni bazizana mu gihugu cya Ukraine bati turakugaye. Canada yo yavuyeyo ivuga iti turasaba yuko UN yafatira aba bantu ibihano, ndetse na European Union ikagiraho ibindi bihano yongera kubashiraho kuko abarusiya ibyo bakora byose ni ubugizi bwa nabi. Nta kintu na kimwe cyiza bashobora gukora gishobora kugirira akamaro isi aturetse gusa gukomeza bahungabanya imitekano y'ibihugu begeranye nabyo, ibihugu bitafite imbaraga byo guhangana nabo. Ndetse tukiri aho ngaho reka nongereho n'iyindi nkuru. Nanone ndashaka nkwibutse yuko igihugu cya Norvège kivuyeyo noneho gica gahigo gihaye miliyari 8 igihugu cya Ukraine. Bagize bati twebwe nta mbunda dushaka guha igihugu cya Ukraine ngo bajye kurwana, oya twebwe dufashe miliyari 8 ngeze tuzikubise ku meza. Ukraine n'ibiziguriramo imbunda ku giti cyayo n'ibizo izakora mu bintu bimwe ikeneye, twebwe twiyemeje gusinyana na Ukraine amasezerano yo kuyitera inkunga kuva kumara imyaka 5 turimo tubatera inkunga imyaka itanu yose, turimo tubafasha kugira ngo bongere kubaka igihugu cyabo. Iyo ni Norvège. Ushobora kubona igihugu cya Norvège ukayireba muri mapu ukagira ngo ni igihugu cyoroheje cyane, ariko ni igihugu gikize mu rwego rwo hejuru. Nk'uko ubona kiba gicecetse ni nka Greece. Nayo ibyo bihugu byose ni ibihugu bikize bifite amafaranga menshi, kuvuga yuko byatanga miliyari nk'izo ngizo nta kibazo na kimwe kiba kirimo. Ukraine ishimiye cyane Norvège iravuga iti mu bantu namwe mushize itafari kuri iyi ntambara y'Uburusiya badushojeho turabashimiye cyane. Muri byose nta kindi kintu dufite twashobora kubabwira uretse kubashimira gusa tukabashira mu maboko y'Imana. Ndetse ibi ngibi nubwo bije Ukraine yari ifite ibibazo byinshi cyane nk'imishahara y'abasirikare, y'abapolisi, iyo n'inzego zindi z'umutekano, ndetse nka runo rwego rukora ubutasi narwo rwari rumaze amezi menshi zidahembwa. Ubu noneho mu mafaranga Norvège yabahaye bagiye kubasha gukemura ibyo bibazo kugira ngo babashe gukora akazi neza, ndetse n'abasirikare babone agahimbazamusyi bahawe n'igihugu cya Norvège. Iyo ni Norvège ni ukuyumva, ushobora kuyumva cyangwa mu Cyongereza ushobora kuyita Norway. Iyo ngiyo ni karundura mu bihugu bifite amafaranga kandi bicecetse bitanigaragaza. Icyo gihugu nicyo kivuyeyo kiravuga giti jye sinshaka guha Ukraine ikintu cyitwa imbunda,
nta nubwo dushaka kugira ngo tubahe na gerenade, ariko reka tubahe amafaranga bo birwarize bazagura ibyo bashaka banishyure na bimwe mu bikomeje kubabera ikibazo aho mu gihugu cyabo muri Ukraine. Ngira ngo wabyumvise, jyewe mba mpari gatanu kuri gatanu ndi update kuri buri kintu cyose. Uwiteka akomeza guhezagire, jyewe ndahari gatanu kuri gatanu nkomeze gukubitaho ikintu cyitwa amakuru.